Wowe ufite ikibazo, uranyumva nabi, jyewe bintera ubwoba. Wapi, wapi kabisa. Hari n'abo nibutsa nibyo navugiraga hariya kuri stade. Ubwo bakambwira ngo vugana n'aba bantu barwanira, ukavuga ngo urebe ngo bashyire intwaro hasi, ngo tubashyire ahantu, hanyuma ibyo tuzakora tuzabitekereza. Ariko ibyo simbizi, wenda bazabyemera. Ubundi uko mugenza abantu banyu nta nubwo mukwiriye kuba mubimbaza, ariko iyo ufashe abantu nabi ukabambura uburenganzira bwabo bifite ingaruka. Ndetse nkabongereraho, ariko jyewe mubwira muzi aho naturutse. Ndahangaha n'abandi twaharaniye uburenganzira bwacu n'igihugu cyacu, nta muntu n'umwe ku isi wigeze abiduha nka gift. Nta muntu wigeze aduha iyo favor. Wenda abandi hari abadashoboye kurwanira ibyabo batinya no gupfa, ariko twebwe tudatinya gupfa, uzatwizanaho uzatugwaho rwose. Nta.